naho ngaho uranambwira ati bazi umuntu w'umugabo nyine uzukanganiriza akambira ko ahindukiza umugore we ngo ahindukire nabyemere kandi wamba bari utongera kukaza kuko uzagarata mu bwonko buretse gatoya Kimenyi yabwiye no mukobwa yuko buretse man nawe wishire mu mwanya wa Muyango bro sibyo turi kuganira twese turashaka ibi bintu birangire mureke guca hirya ngo didi ngo nde oya kuko ibi butiku ntago bwazapfa burangiye muvugisha Kimenyi yageze ahantu ahindukiza umugore akanga ikibazo buretse nge ndi gukubwira nge se ndakubenge nose nge urabona nge mfite umwanya wo kuza kuvuga hanga simwe mwabizanye simwe muri bamurangoroga simwe muri bamuravuga ngo ni nge wasenyeye Muyango we warwana we oya nyine bavuze ngo biravugwa yuko ngo wabigizemo uruhare ndakuyamye w'insaza dekade ngo mwararanaga ngo mukabari mugatahana mu rugo none se tutarara mu kabari ko tuba turi gushaka amafu wececekere wumve nge Keza rega twaravuganye iyo Keza cereka Imana ibabari ibera kubwiye ngo ahindukizaga ngo madama akagwindukira kuri WhatsApp yawe audio guhaye ngiye kurya so abariyo nkina mani nuko nanjye mfite ibi audio nk'ubu hari audio twigeze kuri coding umugabo Keza yigeze gushaka gutangamo ngo Muyango passe uri kumva God damn it. No Keza kazajya ahora ahoza uwo mugabo kunyeke amubaza ngo nase ngo Muyango ngo mwahuye ngo mwabikoze ngo mwahuye nyine Keza ubona ushaka kumutega imitego buri gihe nyine ushaka izo audio nazo mana yanjye mbaza nyuma y'ibi ngibi reka twumve icyo Muyango bivugaho ariko ubundi mwamaye na yari code nigeze kuri code gacyaje turi guhamagara ndetse ari kumbwira umugore ubundi Kimenyi ni uri inyuma y'ibi bintu byose mureke guca ku ruhande muvuga ngo ibingi oya wenyine kandi nako nani wowe Godfather urabizi kuko Kimenyi nawe aravuga shu sibyo kandi Keza nawe Kimenyi muraganira sibyo Kimenyi agira umunwa icecekere dekati buretse mbabarira w'imvugo Kimenyi agira umunwa. Hello mumeze mute nizeye ko muri amahoro nizeye ko muguwe neza n'abatari amahoro kubwo kwizera baraza kumera neza murabizi Imana ni byose ngende Emma iyi ni Emma The One TV show abakoze subscribe muri abagaciro abantu bakoze share comment muri abagaciro ndabashimira cyane byimazeyo ariko sibundi ibintu biri kubera Kigali muri kubimenya cyangwa ngiye byanyubeye ubundi ibintu mu cyaro birahaba cyangwa bibi Kigali gusa yego ngiye ubona umiwe ibintu biri kubera Kigali sinzi niba buri wese ari kubimenya izi ntambara ziraza gukizwa n'iki niba izi ntambara abantu uru ni urugo rwa Muyango gusa cyangwa harimo n'ibindi bintu bafata ari urugo rwa Muyango urugo rwa Muyango cyakoze niba ari uko kuri rurangiye nabi pe mbega urugo rurangiye nabi mbega intambara ariko ntabwo ibi byagakwiriye kuba bashyira abantu hanze bigeze muri uru rwego pe niba bavugisha n'ukuri niba banabeshya sinzi ariko mu bigaragara ntabwo induru ivugira ubusa ku musozi hari n'ikiba cyabaye ubwo se ntabwo nibaza biga nabo bakagerayo bakavuga ibi bintu cyakoze namwe nimwe mwishyira hanze niba ibintu biba byabaye ntabwo ari mwe biba byabayeho mwenyine n'abandi bibabaho none se hari akahora gahanze nyine ibintu niba bitemera ubwo ntabwo byemera niba umuntu agufatiye mu cyaha cyangwa gukeka akumva mudagomba kugumana mwatandukana ariko nimwishyire hanze biratangaje kuba amakuru yanyu n'amavoice note byose muba mwabitanze rimwe bwo mutuma babavuga rimwe bwo mutuma buri kimwe cyose kijya hanze ngiye kugeza isaha numvaga pe babeshya yuko Muyango yatandukanye na Kimenyi ariko dukurikije n'amajwi n'amakuru tuba twumva ni hatari pe ariko nyine nakundi ngiye icyo mba numva nagashimye no ku bintu by'abana ntibijye hanze icyo kintu ndagishima ariko kwa ko muri abasitari ntibyabura kujya hanze ariko namwe iyo mwagiye kumara yivu mukavuga n'iki aba ari hatari zikuru urugo rurangiye nkaho rumaze nk'imyaka 100 ejo bundi musezeranye koko ariko sibye ko nawe wivanga mu by'umugore n'umugabo Imana izafashe musubirane niba byaranabaye wajya bavuga ngo ushaka kwivanga mu by'umugore n'umugabo ni nko kwivanga mu by'avandimwe ubwo rero ariko iyo mutanze nyine ikiganiro mujye mureka natwe tukiganireho ariko uburyo biri kuvugwa cyane n'ubuntu byabaye danje wagira ngo sinzi urugo hari tumbaza ibintu byatangiye kumufata
aratangira ubwo ngubwo nimba ari sinzi, aratangira ndebye nabi, aratangira nyine ahese mpindukana aba undi muntu utari wa wundi waje muzi wanjye ndi kubona, andeba nabi. Noneho nyuma nibwo naje kumenya ngo hari ukuntu nyine yafitiye crush nde Eve. So yarinze ataha nabuza amahoro, ndivuga mana we, Imana mbabarira basi no muntu agenda. Urumva Godifa, ngiye kubona ibintu muri icyo gihe cyose ngiye ravuganaga na Kimenyi, ndi no mu bantu mu rwose simvuga ngo baranatwerengeye. Kimenyi n'umushuti wanjye, sinzana mwihakana, yacika amaguru yacika umugongo, sinzamwihakana n'umujama wanjye. Ngiye kubona mbona ibintu bitangiye buhoro buhoro, amatikuku ngo byagenze gutya. Mu by'ukuri Kimenyi ni kwa kundi umuntu abyuka mu gitondo akagwa mu bintu atanazi. Gute uko none se reka nkubaze ko babyutse bwa mbere bakavuga ngo bamufatanya n'umupompiste ngo n'umukozi wo mu rugo. I think byari byo amafoto ndayafite. Iyo umukozi wo mu rugo yafite oya apana y'umukozi wo mu rugo, ahubwo mfite amafoto ya Ntuza y'umukobwa bamenyana hano kuri TikTok. Okay, nyina nibyo nkubwira uko nyine wagiye ubibona muri episode bavuga, nanjye nagiye kwibyuka. Kandi uriya mukobwa Kimenyi nta muhakana yaramucumise. Brian, ni wumva yuko ngewe naba naravuze yuko uryana na Muyango, urumva ukanga kufata ukuri, uraba wumvishe ubwo ngubwo ubifata uko nguko, ngewe nta handi hantu nzaza kugusobanura. Ubwo tugende nawe tubeho nk'abanzi, ubwo tuzajya twirindana wa mugana. So twagiye umwani amakabutura amakora imipira. Uwo ninde uri kutuvanga? Who is that person? Ndaza kudufasha. Arabitanga nawe se. Uwo ninde? Keza tubwira uwo muntu ninde? Okay, Nuza Muyago ya Jana aravuga ngo umugabo we uribyumva waba ngo yagize gutenga ibi nibi ibyo yavuze mwabyumvishe, sinshaka kwisubiramo ngiye namba nanabyibagiwe ubu ngubu, sibyo? So uyu nguyu rero no umugabo we avuga uburyo Brian amwinjirira. Ko Yesu Brian Bona Brian hari gym. Ndavuga se what kind is that? Dore Muyango namubwira tugende gym reka dano umunebwe. Utayo kuba namuturisha, nabona Brian ahubwo niwe muntu umuturisha. Buryo nje kaje. Nawe naramubwira ati ngiye mbona mani warabaye umurezi bene no kwikima. So rero uyu rwose dutandukanye ukuru natandukanye. So uretse gato uwo musore kinavuze mutatushijisha yumvishe mu magambo make binavuze. Kimenyi nako Muyango yavuga mu rugo yaciye amarenga yasaze, yagera imbere ya Brian agacisha make. Ariko mana yanjye ngayo nguko rero, ubwo nuko biba bihagaze nyine. Iyo ibintu bidakunda, iyo urugo ruhaganye ruratandukana, iyo hari ibyo mwubakanye murabigabana, iyo Imana ibafashije murasubirana mukongera mukubakira umuryango wanyu, ibyo aba batandukanye bakavaho, mukaba intangarugero mu bantu, mukaba urugo ruhamye. Kandi gusenya urwe umutiza umuhoro, nimukomeza kumva amagambo muzarusenya paka rutongeye gusubirana. Ningi babwiye Padiri Emma arababwiye ngo musenge cyane kugira ngo umuryango wanyu usubirane. Iyo abantu babyaranye buriya aba ari igihango gikomeye cyane. Ngendi Emma, ini Emma The One TV Show. Nk'ubu hari audio twigeze kuri coding umugabo Keza yigeze gushaka gutangamo ngo Muyango pase, uri kumva?
no Keza akazajya ahora ahoza uwo mugabo ku nkeke amubaza ngo nase ngo Muyango ngo mwahuye ngo mwabikoze ngo mwahuye nyine Keza ubona ushaka kumutega imitego buri gihe nyine ushaka izo audio nazo mana yanjye mbaza Okay, twumvisha audio y'uruhande rumwe twakumva indi audio y'urundi ruhande. Buriya Waidua ndi kumva nimba narashaka kumutangamo ndumva ubwo nubundi asanzwe yitangamo kugira ngo kareka no washaka kumutisha Keza nawe nyine Musharinge live mwese gato guys musharinge live reka wa mukobwa uretse gato nyuma y'ibi ngibi reka twumvice Muyango bivuga